iyo ni gahunda n'ubundi tsambwe dufite nk'igihugu kugira ngo gahunda yitwa cashless cyangwa se kwishyura ndakoresheje amafaranga y'inoti n'ibice kuko biriya birahenda ubwabyo kubikoresha aricyo ari igihombo bitera igihugu iriya karita rero nk'uko twabivuze ishobora gukoreshwa kwishyura ntiwishyure gusa bisi cyangwa moto aho gukwishyura no mu kabari ukwishyura no muri boutique ukwishyura ikintu icyo ari cyo cyose icyangombwa ni uko ufite amafaranga yawe umutungo wawe iyo wamaze kugera kuri konti yawe cyangwa se wageze kuri mobile money Tigo Cash Airtel money umutungo wawe iyo uhageze ntabwo byakabaye byongera kuba ikibazo cyo kukuraho ugira ikintu wishyura cyangwa se ngo bibe ikibazo cyo kuwushyiraho ibyo rero mu buryo bwo kwishyurana aya masosiyete yose atanga izi serivisi afite amakarita kandi ya karita turifuza ko igera hose nta kindi bisaba yuko abantu bari muri iyo ubucuruzi bwo kwishyurana mu kibuga amabanki telecom abacuruzi bagira ibikorwa remezo kandi ibikorwa remezo birahari bakagira ubumenyi burahari bakagira ubushake ubu bushake naho butaragera amategeko azabafasha kugira ngo tuhagere murakoze itunganya nabyo birimo